wamaze kubimenya nyine, wamaze kubimenya. Niba yaramaze kubimenya nagende nyine. Niba avuze ngo aragiye ku kabari, niba aravuze ngo agiye mu misa, niba avuze ngo agiye mu nyigisho, niba avuze ngo aratembere, niba agiye ku mahoteli, niba agiye ku gasantre, ye urabizi ko guca inyuma nyine. Mubwira tese ngo herekeze dutahane, nakwangira umubwira ati nda kibazo, ndaza kugutegera ariko uragira gute uransanga. Niba ari niba baganire barangiza azi ko aho wamubwiye uriho umusanga. Uko niko kwihanganira bikugerageza kuko ni wawe byaze bikunze. Ye wa mugore we niba ari nuko niba umugabo arya cyane akabarya cyane aricyo kigerageza ufite, teka byinshi arya nashaka bimari. Ejo nejo bundi Imana izaca inzira akugerageresha iki niba naguca inyuma. Mubwira ati nta kibazo. Nubundi se kuva kera ko nagaza abana bagore bagira nushaka waza nundi ukamparika nta kiri byatwara. Aho ngaho ni uzaba uri kwihanganira ibikugerageza. Barokore bene data, umuntu ngo ariyishe kwiyica. Muraho neza bene data shiti z'umusaraba. Mazina yanjye nitwa Pastor Nzeyimana Joseph. Nejejwe no kuganira namwe inshuti soko y'abizera tugiye kuganira zagira icyo rimarira bazaryumva. Uretse n'icyo kandi era iki gihugu ari isi ndetse n'abayituye abo bose bakeneye impuhwe n'imbabazi zawe. Turagushimiye kuguma kubana natwe kandi icyo ntakora uzagikorera muri iri jambo mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze, amen. Nababwiye ko nitwa Pastor Nzeyimana Joseph bitaga Mbirizi Dodosi, yo nganira n'abandi ijambo ry'Imana cyane mbereka ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi. Bitewe niyo mpamvu rero ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko Yakobo yanditse igice cya 1 umurongo wa 12. Ni ijambo nasomye rivuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeranije abayikunda. Imana ishimwe cyane. Iri jambo kwihangana, hari abantu benshi nshaka kubabwira ko ari amahirwe. Abandi bazi ko amahirwe ari ugutunga ama etage, kugira amafaranga, kuba mu bana benshi cyangwa se kuvuka ahantu hakomeye no kuba mu nzego z'uburyo butari bumwe. Yaje kureba akabona afite abaruta. Ayo si yo mahirwe, ahubwo naje kuvuga ngo nyuma y'ubu buzima hari ubundi, kandi ubwo buzima bazabujyamo nabazihanganira ibibagerageza. Kuko ahangaha turi ku isi hohe ni mu kigeragezo gusa. Uretse natwe kandi n'abatubanjirijemo bose bahuye n'ibigeragezo, nta wagitaruka. Rero ari Adamu yahuye n'ikigeragezo ndetse arageragezwa. Ari n'abatubanjirije witwa Adamu ngo yarageragejwe kugeza ubwo yumva ataye umutwe. Niba umugore yaramaze kumubwira ngo agomba kurya kuri imbuto kandi amaze kumenya ko ari Imana yimubujije, byatumye ayiryaho ubwiza bw'Imana bumuvaho, bituma atangira gutegekwa n'itegeko ryaturutse ku nzoka. Abwirwa amagambo akomeye, aravuga ngo azarya azanywa ariko ngo azahinga ubutaka kandi ngo buzamumerera amatovu, ikindi kandi ngo azatutubikana kugira ngo abone umutsima wo guhaga. Icyo nacyo ni ikigeragezo mu muntu wari wahawe Edeni yo kuza arya agize gute atuje anezerewe. Ntago byagumye aho, habonetse ibindi bigeragezo biturutse ku bana b'abantu. Yo witegereje ubona Imana itangiye gukebura abantu. Ishyiraho witwa Nowa ngo nabazi inguge kandi abagirira ikigongwe, arababwira ngo umuntu wese uzihana akizera akagira gute agahindukira, nawe ngo azajya muri iyo nguge kandi ntazabakishwe n'amazi. Ariko ntibyakunze. Abantu benshi bahuye n'ibibagerageza bava mu buntu bw'Imana, abantu bararimbuka, amazi atwara abantu benshi. Uyu munsi habonetse ahantu bita Sodomo. Imana yari ibwiye Aburahamu inambwe ati birambabaje ndetse ngiye kureba ibikorerwa i Sodomo, nimbona kandi bitanejeje ndaharimbura. Ariko ngo hagirirwa umugisha witwa Loti kubera ko yari inshuti cyangwa se yari umwana wabo na Aburahamu, bituma agira gute avayo. Ariko ngo umugore we kubyibushuko n'ibigeragezo bituma agwayo. Uyu munsi nashaka kuganira ijambo bita rero Imana yitegereje ivyo ihita ibona ko umuntu wese uzihanganira ibimugerageza izaba akunda Imana. Haleluya, amen. Azaba akunda Imana. Uyu mwanya ngiye kuvuga iby'abaturanyi rero, cyangwa se mvuga ibyanjye, mvuge n'ibyawe. Kugeragezwa, Yakobo yandika ibi yari yandikiye abantu bari barahuye n'ingorane zikomeye cyane, baranyagiye mu bunyage, ariko baza guhura n'ikigeragezo gikomeye cyane.
iki kigeragezo rero ndashaka kuvuga mu buryo bubiri cyangwa se butatu. Kuwaje hano ku isi ubu uri n'umukire, ubu uri n'uwo warize, ubu ufite ibyubahiro bingana biti, ikigeragezo cyose ugomba guhuramo nacyo mu rwego rwawe. Ahubwo ikibazo uri kukihanganira. Icya mbere, hari ugeragezwa n'amafaranga ye. Umuntu akagira amafaranga ariko kubana n'inshuti n'abavandimwe bikamunanira. Utarabona amafaranga nta nshuti nyinshi wagiraga, ngira ngo urabyibuka. Ariko aho yaboneke, ubonetse wese araza akakubwira ati wagize icyo umarira. Ubonetse wese araza akakubwira ati umuntu se wandebeye, wangaburiye, wanyambitse, wamvuje. Ndetse ari n'abakubwira ati kwara abana arabi wanyara mu muryango wabahaye uburyo bakiga, wajya kureba ugasanga babaye uburyo bwinshi, nawe ukabugeragejwe n'iki n'ubutunzi bwawe. Yutihanganiye icyo kigeragezo urongo ubikore neza, ubundi amafaranga ararenga gashira cyangwa se ntunarayasazana, igihe kikazagera kandi ugasanga warakoze amafuti, waranakoze ibyaha. Kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo buri muntu wese azirikane mugenzi we, uko buri jambo ryaratubwiye ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Iyo bigeze rero mu kababaro mu by'umuntu yabuze, uhura n'ikibazo ugashaka ukumva urabikunze, wamara gushaka umugore cyangwa se ushatse umugabo, byagera hagati urubyaro ukarubura. Abantu bose bagatangira kuvuga ngo uri umunyamwaku, aho wavuye iwanyu niba nta kigenda cyaho, niba uri n'umugabo ugatangira guta umutwe, ni wowe utabyara, ugatangira rero nkaho wakahihanganiye ikikugerageza, ugatangira gushakishiriza abana mu bapfumu. Iyo watsindiwe aho ngaho rero no gushaka Imana ngo ikugire neza urabibura. Ariko narije kuvuga ngo wihanganira ibimugerageza. Hari ikindi kigeragezo nigeze mbona rero, ikigeragezo cyitwa kutihanganira abo babana. Gasanga umuntu ndi muhuje ingeso, umwe arasinda se, umwe agira amahane, umwe ararwana, undi arasambana, wowe bikakunanira. Iyo bikunaniye rero urahombye. Bibiliya ivuga ngo iki? Kwihanganira ibikugerageza kugeza igihe wemerwa. Nta kigeragezo kiba gito, nta n'ikigeragezo kiba kinini washyira imbere y'Imana. Icyo wahitiyeho icyo cyawe, Bibiliya itubwira ko ugomba kukihanganira. Ubwo uraza kuntera amabuye ati nuko udafite ibyanjye ntiwabishobora. Oya, ndakubwiye ngo icyo ngiki Imana yabonye wagishobora, ahubwo gusaba imbaraga zo kukihanganira nicyo cyakunaniye. Kuko nanjye icyanjye wasanga utagishobora, n'icyo mugenzi umuturanye usanga utagishobora. Ariko Bibiliya ntabwo wayica ku ruhande, iravuga ngo wihanganira ikikugerageza niwe uzahabwa ikamba ry'ubugingo. Imana ishimwe cyane. Reka mbanze mbabwire ikintu nigeze nihanganira, wowe wenda niba wanagishobora simbizi. Nje rero nihanganiye ikingerageza, nigeze mbabwira ko nakijijwe nari narabanje kuba mu bapfumu, narabanje kwibera mu bapfumu. Mu bapfumu binyweraga inzoga n'itabi bagakoresha n'imiti ntacyo bibabwiye. Ariko nyuma yaho nigeze mbabwira ko nahakiriye ubutumwa bwiza ntari gufuragurika. Abantu bajya mu rusengero cyangwa se bakagirirwa neza n'abandi bantu, bakabaha ibiryo, bakabaha ku myenda, bakabaha ku mirima, nuko bakavuga ati reka nisunge bano bantu bakijijwe wenda nanjye nzazabona agakiza. Suko nge byagenze. Imana yaje kundeba ku bushake bwayo, imfatisha imbaraga zikomeye, kuko naho narindi numvaga ntacyo bitwaye. Ubwenge bwanjye bwo kugaya ibya Gipantekote ntabwo nari ifite, numvaga aho ndi bihagije. Niba ari ibyubahiro twarabibonaga, niba ari ukurya no kunywa twarabibonaga, niba ari ugutunga twari tubitegereje cyangwa se gutunganirwa. Ariko Imana izanye imbaraga z'abakozi bayo. Na n'uyu munsi nzashima cyane aba bapastori tuba turi kumwe n'abavuga butumwa, mba mbashimira cyane, nkavuga ati mwebwe mwahisemo neza. Iyo ngiza kumenya nanjye mu myaka yanjye nibura menye Imana nkiri mutoya, kuko abantu bambwirije narabarutaga, abarushaga imyaka, kuko ninzi ko neza baje batumwe n'Imana, bari mu masengesho ngo Imana irabatuma ngo nibaze iwacu. Ahantu bitaga Inyamubembe, bitaga Nyakabuye, ahantu bitaga Cyangugu, niho iwacu. Ariko bibabwiye ngo nimazamuke bazi iwanjye. Njyewe ubwanjye imbaraga nari mfite ziva ku barozi cyangwa ku bapfumu nizo zambwiye ngo hari abantu baza badutuka ngo baraje tuhunge. Narebye hepfo mbona n'abagabo babiri, nkatangiye guhunga. Narirutse nyura mu hirya y'inzu,
n'abakozi b'Imana Imana yavuga ati mutangira abacitse nabo banyura ku ruhande nagiye kurenga ipembe ry'inzu mbona nabo baramfasha bambwa ati hagarara bambwiye ngo hagarara shakisha ukuntu shakisha imbaraga zo kubabwira nabi ariko ndazibura kubera imbaraga bari bafite z'Imana andunga ukuboko numva arambwiye ngo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti are hagarara ndahagarara ariko numva ubwoba buramfasha ndabaza ati niki mushaka barabimbwira neza barambwira ngo ni Imana yadutumye Imana yo mu ijuru dusenga yadutumye ngo tuze tukubwire ngo niwemera kwihana ngira kubabarira ibyaha byose wakoze mbabaza ibyo umuntu yihana byari byo numva abasomye urwandiko Paulo yandikiye itoro ry'Abagalatiya 5 numva ibyaha bavuze ni byinshi mva gusambana gukora ibiteye isoni ivy'isoni nje gusenga ibishushanyo kuroga kwangana gutongana ishyari umujinya amahane kwitandukanya kwirema ibice kugomanwa no gusinda n'ibiganiro bibi n'ibindi bisabirwa ndababwira ngo ibyo ni byinshi nta wabyihana nubwo yaba ari marayika ari kumwe muri bo arambwira ati ngaho nsezeraho rero Imana yari dutumye niba wanze ubwo ifite ukundi zabigenza numva ari byiza musezeraho nihuta ngira ngo amvire ku mbuga ariko nzanya akaboko yashyize mu kuboko kwe kuri mu imbaraga z'Imana numva nyakiriye numva aravuze ngo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti aya mashitani yankojeje ukuboko kwe mu mutwe ngo aya mashitani yohereje mu irimbi akivuga mu irimbi numva imbaraga ziranyokeje ntangira kubwejagura ntangira myuka mibi tangira kumvugiramo ariko manuka ndi kumva ngo turashize ariko wahabazimu bari bagiye yarababonaga ngeze hasi nuko yabwiye bene wabo n'abantu bari bahuruye aho ngo baje kureba icyahabaye arahabwa ati nimutumure uyu muntu ntapfuye ahabwa Imana iramushaka ndashaka kukubwira kwihanganira ibikugerageza aho rero reka ngarukiraho nuko nakijijwe hamara ukwezi kumwe hamara amezi 2 hamara amezi 3 ndi muri ivyo ngivyo bya mwami Yesu ariko abantu baza bakadusengera abantu baza bakadusomera ijambo ry'Imana abantu baza bakarara aho ngaho batumwe n'Imana bari gusenga bari kwirukana imyuka mibi yabaga aho ngaho ariko igihe kigeze nkubwire ni Imana yambwiye rero yarambwiye ngo ubu ngubu nkubabariye ibyaha ikindi kandi ngiye gushira umurimo wanje aha ngaha ikindi kandi iyi myuka mibi yose yinjiye muri iyi miryango abavugwaga n'abapfumu bazavugwa n'ijambo ryanjye ngiye kwashyira icyumba cy'amasengesho hano hazaba urusengero ndagira ngo nkubwire ngo ibyo ngira ngo tuganire nawe hahirwa uwihanganira bimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo ndashaka kukubwira ibyangerageje ufite ibyaha byakugerageje ariko narinje kukubwira ngo ni wihanganire bikugerageza icyambere cyagerageje rero mu murimo w'Imana nicyo ngiye kuzana wowe ibyakugerageje simbizi icyumba cy'amasengesho kihageze cyo kora ububyutse bwarahabaye ububyutse burahaba na kuko abantu bo hirya no hino bakaza bagasanga bagasenga abandi bakaharara abandi bakakira indwara abandi bakagiza gute ariko rimwe ngiye kumva numva ibyo ari byose ibintu ndimo mbona biri kumpombya ati gute abantu bahabaga ntibajyaga musi y'abantu 15 12 abaharara buri munsi ntihaburaga abantu 3 4 5 barara aho ngaho noneho hakaba ibyo bita kugira gute gukorera amafaranga ayo ngurishije mu bitoki mu makawa mu myumbati mu biki byabaga ari ukwakira abashyitsi gusa igihe kigeze rombora n'ikigeragezo cy'abakijijwe abapande kote nibo numvaga baza kundeba kangerera inama bakamba ati niko se Jose nanjye ati karabye none se aba bantu bose wakira urabona uzabivamo nanjye ngumva ndazabivamo gurishije ikawa amafaranga sinzi yagiye kubera iki kwakira abashyitsi abantu barambwa ati bingibi no kuvangirwa neza ho yahindura uburyo uwo cyo gihe rero bakibimbwira nanjye numvise ko amafaranga yanjye ari gushirira muri aba bantu ngaburira abo ngurira imyenda abo ngira gute abo sura kwa muganga none se ko mbona imitungo yagomba gukora ngivyo abandi bakora ishize naje kwigendera kanama rero mbwira Imana ngiye gusenga yanjye rero umpa yawe mafaranga ndaza nakiriza aba bantu bawe sindi umudiyakoni sindi umupasitoro sindi umwarimu ni umuntu wivugire gute wivukiye vuba niviriye mu mipira niviriye mu bapfumu niviriye
Imana inkorera ikintu cyiza, nicyo nshaka kukubwira. Imana irambwira ngo n'ubutunzi ndabufite, urashaka iki? Nibwira ko nshaka amafaranga. Uko yambaye simbikubwira kugira ngo wenda nawe ifite inzira izagushyirizamo ayawe. Yampaye amafaranga, ayo mafaranga nahise mfata abantu tujya i Kamembe, twari dutuye ahantu bita Nyakabuye. Hari abamugabo bagaza bacuruza ikawa bazijyana Kamembe ku mugabo witwaga Bereshi, nanjye ndabakurikira nabwo ataba abakozi bawe ndashaka ko baze kumanurira ibintu, bumva barishimye. Tujya i Kamembe turangura ibintu ndabizana. Nari maze kubaka inzu yo gucuruza mbisiramo. Shima Imana, navuga ati none urakoze cyane ko wumvaye amafaranga, urakoze none umuze nabona uko nakora umurimo wawe. Ayo mafaranga ngira ngo nkubwire mwene data, iri jambo ndashaka kukubwira, ushobora kuba uri kugeragezwa mu bisubizo Imana yaguhaye ukabura ubwenge. Nubura ubwenge Imana izakureka, ariko ninakureka uzamenye ko twaganiriye nawe iri jambo ryo kwihanganira ibikugerageza. Ayo mafaranga ntibyatinze, amafaranga Imana ikaza integeka. Are uje wese ntagire umuntu uzaza gusaba idene ngo agire gute abura igisubizo, ntagire umuntu uzaza kwifashisha ngo ubure kumuhereza, ntagire umuntu uzaza n'icyifuzo ngo utaho utagishubije. Ye baba we, ibi ingorane zikomeye cyane, ahubwo ngewe nabo tutavugana cyangwa se n'abataba muri iryo torero mbamo, n'abandi bose nasize mu Gaturika, abandi bose wagira ngo ni Imana ibazana. Amafaranga yanjye yose nkabona we nuko yanyanyagiza gusa, n'amashaza n'ibiryo n'imiceri, ibyo nacuruzaga byose abantu bagatwara. Igihe kigeze rero ahubwo Imana igiye kumbwira, irambwira ngo niriya nzu nayo ifite inzu y'amatafari. Irambwira ngo niriya nzu basengeraga muri sara, abantu banjye bari kuza basengera hanze, ndagira ngo usenyemo ibikuta, senyamo biriya bikuta bisenyemo, abantu banjye bazabona aho basengera baticwe n'izuba cyangwa imbeho yo hanze. Numvira Imana, inzu ndayisenya nyikuramo ibikuta, iba nk'urusengero. Aho rero ku mudugudu babyitaga ngo babyita ku itorero, ku rusengero rwo ku mudugudu niho bavuze ati ubwo habonetse ahantu hanini cyane, reka twohereze umudiyakoni ushinzwe imirimo yitwa amasengesho, aba ari we bohereza umugabo, bohereza n'umudamu, babohereza rero boherejwe n'itorero baza kuyobora iwanjye. Muri iyo minsi rero Imana imbwira ko ngomba kuguma kuri gahunda zayo, nkumva amabwiriza yayo, igihe izabishakira izankuraho. Ndagira ngo ngubwire ngo nageragejwe n'umurimo w'Imana. Hahirwa uwihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa iki? Ikamba y'ubugingo. Geragezwa n'umurimo w'Imana, nguma mu gikoni. Nuko kwa mukecuru hari inzu, nafashe ibikoresho byari biri mu nzu nyine bimwe mbigabanyirizayo bijyane epfo kwa mukecuru aho yaratuye, ariko ngumaho. Igihe kiragera ngumaho. Igihe kigeze sinzi ukuntu Imana yambwiye ngo kandi icyo nari naguhaye cy'amafaranga nari nakibabwira ngo umenye ko nyafite, icyo nkeneye ni umurimo wanjye, ngaho haguruka ujye kubwira abantu aho nagukuye. Nabyo birangerageza we, gazunguruka paruwasi imwe ebyiri eshatu, ururembo rwa Cyangugu ntaho ntageze. Igihe cyo gucuruza ndakibura n'amafaranga, igihe kigeze ndahagarara ati hoya, ntagira kuza ncuruza ibintu biva i Burundi, nagiye mu Bugarama, abo tuziranye bo barabizi, ngategera ibintu byavuye i Burundi, amaradiyo ngajyana Kamanyura. Nuko ibyo nabyo Imana irabyanga, ibyanzira yamara yose amafaranga irayahombya ngo ninjye mu murimo. Ndavuga ati umuntu uso umukozi w'Imana uraza ugenda hirya no hino utagira amafaranga, n'inzu uko mbona wayinyatse ukaba warayigize icyumba cy'amasengesho, nayo nari yumvanye muri botike ngo nkoreshe mbona uko ngora umurimo nayo ukaba uyamaze, ndabigenza gute? Iranyigorera. Hahirwa uwihanganira ibimugerageza. Abantu muri ino minsi ya none, ikibazo cyaravutse. Muri iyo minsi mbonye bitari gukunda, ngora ibintu byo gucukuza amazahabu. Hari abantu bazabapfa n'abagore ukumva barashwanye, ngo umugore ngo bagatongana, abandi bakajya mu nkiko, abandi bagakora divorce. Sinzi ibintu mubamo rwose, sinzi ibintu mubamo. Niba warahitanyije, hitamo ubugingo, hitamo kubaha Imana. Ibyo abantu bireke, kuko ntuzabona marayika mu mugore, ntuzabona marayika muri uwo mugabo, ntuzabona marayika muri uwo boss wawe, ntabwo uzabona marayika muri uwo muboyi. No, azabyangiriza, azanakuroga, azanakwangiriza, azangiriza n'abana, ariko nta marayika wazanye kuri uwo muboyi wawe. Oya. Njyewe nagiye gucukuza ibyo biti z'abantu muri Ndondwe, nzana abakozi bahungu b'ikarengera, abagabo bari basanzwe babikora.
yari amasambu yuko abadatabukwe barambwira ati aba bandi bari gukiriramo ntabwo bagiye kuza bagoma bacukurura ngo ino mwana wanjye nanjye ngo bamba pariseri itari ntoya ndacukuzamo ncukuzamo izahabu ndazitaha bukeye ncukuza izindi ndataha bukeye ncukuza izindi ndataha. Umunsi wo kujya kugurisha rero niho abacukuzi bavuze ati oya reka tuganure igisimu kitazadusema. Baragenda bafata ingurube, bafata amabyeri, bafata amayoga, banywera ku gisimu, barabaga, batahana amanyama, baravuga ati izo ducukuye umunsi tukayungurura kwa gatandatu tuzagurisha. Twumva turishimye cyane. Ananjye aho nicaye nkumva ibyo ari byose ndakize pe. Ariko nzigejeje mu rugo barambwiye tuzikure mu icupa wazisizemo uzishyire mu ibumba mu rwondo zikogote uburemere ubundi utumeho uzaza kuzigura. Twari dufite umugabo wagaze uzirangure twagambona abandi wo kugasihe niwe nari natumiye. Umunsi rero nzikuye mu icupa zisize mu rwondo nzihumunyangiramo mare mfata ishashe ndazinga zingafata umushumi w'inkweto pantufure ndazihambira neza nzishyira neza munsi y'ibitabo mu isanduku. Ariko Imana iragenda yumvise umudamu ko ashobora kujya mu isanduku kureba imitungo dufitemo. Umudamu wanjye ajya mu isanduku areba amaresi y'aho twaguriye amasambu, areba amaresi y'abadufite amafaranga, ibyo bararenga areba mu bitabo, ajyamo hasi muri cya hajya nabitse izahabu zanjye akuramo icyo kibumba aragisohora. Arebye abona n'urwondo kwitegereza ibirimo ntibyamurebaga ahubwo ngahita yumva agomba kubijugunya. Bango umugabo banze yarasubiye mu bintu by'abapfumu ahita bivungagura byose ajugunye pfa mu rutoki mu izina rya Yesu. Ndataha rero ngere mu rugo niho aho ubutunzi bw'umuntu niho n'umutima w'uburi. Ndahangiye gusura ubutunzi bwanjye ngere mu isanduku ndahubura. Ndamara gata ndaheba. Mbwira umudamu ati yewe ati ninde se watwibye? Ati iki? Ati zabona nasize hano musi y'ibitabo ntazo mbonye. Ati zari muki? Ati zari mu ishashe nyine narapfunditse umushumi w'inkweto y'ipantaro. Atumve rero nagize ngo nibyo abapfumu nabijugunye. Nange ati mpereza izabu zanjye. Arambwa ati nazijugunye pe. Noneho nambwa ati yewe winginisha ndago ndi umwana nkawe. Ati nazijugunye heza yapfa mu rutoki mu mateke. Aho rero yafashe inzira kubera n'ubwoba bwose arirukangagiye iwabo. Ariko aho nicaye ndavuga ati iki ni ikigeragezo umwanya mvuye iriya hanze use ni shitani ugira ngo nkubite umugore, ni shitani ugira ngo mwasese, ni shitani ugira ngo mukomeretse, shitani ugira ngo dusenye urugo. Ariko mu mutima wanjye ndavuga ngo ugaruka bimeze ntabwo ntumarari wabo reka ngeyo. Nuko nagiye iwabo rero ngireyo babona ndahingutse musaza warambona nambwa ati mushiki wawe wamubonye? Ati nose yabwiye mama icyamuzanye. Ati ntabyo nzi. Tugenda umwabwire rero niba mumugumana cyangwa se niba mumumaga mutahana. Musaza wari muramu wanjye yinjiye muzabwira mama wiwe. Aza yababwira ati nizahabu ziwe najugunye. Wazijugunye iki? Mama we numvise amubwira ati se wazijugunye iki? Niba bwaba ari nibirozi ari umugabo wabizanye wabijugunya mutabivuganye. Atumve rero manuka mujyane. Umudamu arasohoka. Nambwa ati wambabariye rwose. Nambwa ati ngwino tutahaho. Turataha tujya mu rugo. Ariko urebye iby'abacukuzi bankoreye yo ngiza kugira nanjye ikibazo ngakigira n'umudamu biba byarabaye urudubi. Ndamubwira ati noneho rero niba uzi gusenga senga nanjye burongeye gusenga. Ubu se ba Minani turabakizwa n'iki? Bari abahungu bacukuye izabo tutarabahimba baravuga kari imitwe bucya mu gitondo nyine bazanye n'iki nugura bora barahingutse. Ndababwira ati mve rero twarazijugunye. Mwazijugunye ati baje tubwire neza cyangwa byabisazi byaragurutse abapfumu imiti bagushoyemo byaragarutse. Nange ati twarabijugunye. Ariko kubera ko nari nihangana ibigerageza intambara zarwanya Imana baravuga ati byageze bite? Ndabatekerereza ati ndiyago bishoboka. Umugore se yajugunye izabo ati nimutwereke aberekaho mu mateke yo yajugunye. Bakaza bagenda batoro udutaka tudasa n'utwaho ngaho utwo bashyizemo bazana ikarayi bashyiraho babona ibishashi by'imyambi birimo baravuga tuzi ko yazijugunye koko. Ariko Imana intabara bavuga ngo ya mashitani bari bafite kera ndarabashiramo. Ariko data bukwe niwe wavuga ati none ndimwirige mukubise umwana wanjye ahubwo nimugende muze mujye kubaha handi mugire mute mucukure mwirihe izanyu bajugunye nimumara kuzibona muzamvire mu butaka mugende. Ngiye gusenga Imana irambwa ati ndibishoboka nta uraza ucira inzira utaraza usanga wowe nkorera.
narinje kuvuga ngo iki? Narinje kuvuga ngo biranashoboka Imana iguha umugisha kubera ko wihanganiye ibikugerageza. Yo ngiza kurwana n'uwo mudamu cyangwa nkamwirukana, ahari ubu ngubu umwanya mpagazemo si wumva ndimo. Narindi kukubwira ngo ihangane, ufite icyawe kigeragezo, Imana ituganze cyane. Icya kabiri nigeze ngeragezwa, nigeze mfata ubutaka. N'ubu abo tuvuga nabo barahari na hano i Kigali, ubashatse nabaguha mu kaganiro. Nigeze ngura ubutaka, mbugura n'umugabo umwe ariko afite murumuna we ntiyabyumva neza, ansaba ibintu bya ruswa. Nambwe ati murafata imigabane ayi niyi na mwene wanyu, ibyo twavuganye n'abakomisiyoneri nawe urimo, nimufata yanga muyagabure. Ariko ntibyanyurwa. Ubutaka nari naguriye mukuru we, aragenda bukeye tumaze kwishyurana, aragenda afata imbibi z'ubuzisambu, ararengera nka metero, arangije ashinga imbago neza ararangiza. Mpageze nibaza icyo kibazo uko ndi bukigenze, mpamagara abantu bari aho tugura, n'uwo nyiri umukuru we nyine wampaye ubutaka, ati we dore iki giti yaranduye n'iki, dore imbago zigaragara ngizi kandi zaragaragaraga, ariko arazitemagura kuba ubushake arazirandagura. Ariko uko bavugaga ko turi bubigenze, kubera ndi umukirisitu, ndavuga ati ndago izi nama arizo, ndago mugarura mu nama kuko n'umuntu w'umugabo yabikoze yabitekereje. Nanjye rero kugira ngo anyandirize ubu bukirisitu ndamuhima, nanjye ndandura bya biti yari yashinze, aho yashize ndengera ndamwongerera, mva aho yari yashinze ndamwongerera, ngeza nshyiraho izindi santimetero 50. Ababonye metero 150, nshyiraho abakozi barazitira neza, bashyiraho n'urubariro rw'urubingo, barazitira neza ku buryo anezere niba yafasha aha numurengerezaho n'ahandi. Ariko ndagira nkubwire ngo kwihanganira ibikugerageza. Abantu barambwiye abakozi nanasize nose kumuhaye ahandi, ati nibyo ahangaho wenda natanyurwa azanyurwe n'ahanga amwongereye, ariko tuze duhurira mu nzira. Iki ni ikigeragezo we. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo kwihangana ikikugerageza. We yarahageze asanze naramwongereye, yarasanze naranazite neza, urugo nararwubatse neza, mubwira ngo azagarukira ngo niba aho yanahashaka mwongereho n'ahandi, ariko byamuteye ikibazo. Niwe wagarutse araza afata bya biti arabirandagura by'imiyenzi n'imihata, ararandura azana neza mu rubibi aho gwari ruri imbere gwa mukuru, akuraho yari yarengere agarura hano aho mukuru we yagarukiraga. Arangije aja kurushaka, arambwira ngo pastor, banyitaga pasteur ntaraba na pasteur, banyitaga pasteur kubera ivuga butumwa nagiraga iwacu. Arambwira ati abantu baraduteranyije gutese, ati nageze iwawe rero nsanga urubibi bararwimiye barakurengereye. Nanjye te kutabihorera se ubutaka se n'ubundi ko nta uzabujyana, kandi twebwe tugaragara neza ko nk'abakirisitu ntabwo twari dukwiye gupfa ibyisi. Arambwira ati oya da, nasubije neza harya mukuru wanjye yagarukiraga. Nanjye tese wakoze neza cyane. Byanteye bucya mu gitondo njya kureba, nsanga neza aho yagarukiraga na mukuru we, aho yari yarengereye niho yasubije. Yo ngiza kubura ubwenge sinihangane, nkaza nkagira nte ngatongana nawe ko yagomba no kunyangiriza, cyangwa se umurimo w'Imana nkabanyushyizeho igitutsi. Ubwo nari kubanziza iki? Narinje kukubwira ngo rero ibyo biri kukugerageza bifite icyo biri kugushakaho, kandi ugushaka nta wundi n'umwanzi y'umuhima. Rero uramuhima ukihangana. Na n'uyu munsi narinze niyo n'ubwo butaka twarinzeye kuva icyo gihe twabaye inshuti. Yacaga igitoki cyangwa naba nabiciye nabirekeye uwo mukwabo, yaba azamutse akakinzamura, cyangwa yabonye bari kumwe bagiye gukora yakabizamura akabishyira mu rugo. Ariko yo ngiza kwiteranya nawe, umwanzi yari afite icyo agambiriye. Bene data, hahirwa uwihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa n'ikamba ry'ubugingo. Imana ishimwe cyane. Naringiye kukubwira ikindi, kwihanganira ibikugerageza. Ngo hari umupastor ngo wiyahuye ngo aritwika ngo kubera ngo umugore. Iyo mvugo muri kuvuga ngo kubera umugore, ngewe ntabwo nta gaciro nyiha kubera umugore. Ntiwamuzanye se, yamuzanye atari mukuru? None se wenda ufite umugore ntiwamuzanye uri mukuru? No, ntabwo wazanye marayika, wazanye umugore. Kandi wa mugore we niba umugabo ari kukugerageza, si ngombwa kwica cyangwa gukora ibyaha, kuko n'ubundi yagushatse, n'ubundi uri mukuru. Ahubwo niba ari cyo kigeragezo cyawe, we wari ukwiye guhagarara nk'umukristo. Bitwaye iki? Ndakubaza, bitwaye iki?
nagutuka bigutwaye iki, nashaka gukubite bigutwaye iki, nashaka kwimika ibyo bigutwaye iki, nashaka sambane bigutwaye iki, nashaka kuvuge bigutwaye iki. Ahubwo wowe wihanganire, niko Bibiliya yavuze, ntabwo warisibamo. Hahirwa uwihanganira ibimugerageza. Ahubwo wowe ni wihangana. Hari abagabo bamwe ahubwo n'umuti nago niba n'umugabo n'umugore wasambana, ahubwo wowe hagarara ku maguru abiri umvuga ati ngiye kwiha, uzanesha ikigeragezo gute rero? Nuko uraza unamumenyesha isaha utahiye. Niba nzana guca inyuma, wowe ugomba kumutelefona ngo ati mada ati saa 3 ndaba ngeze aho ngaho. Niba ari nibyo akora bikore kare batandukanye, nawe uri kugenda usota ngo ugiye kumufata. Uriyahuye ahubwo, uriyahuye we, uriyahuye pe, uriyahuye. Kwihangana ibikugerageza, no. Haleluya, amen. Kwihangana ibikugerageza uramaze kubimenya nyine, wamaze kubimenya. Niba yaramaze kubimenya nagende nyine. Niba avuze ngo aragiye ku kabari, niba aravuze ngo agiye mu misa, niba avuze ngo agiye mu nyigisho, niba avuze ngo aratembere, niba agiye ku mahoteli, niba agiye ku gasantre, ye urabizi ko guca inyuma nyine. Mubwira tese ngo herekeze dutahane, nakwangira umubwira ati nda kibazo, ndaza kugutegera, ariko uragira gute? Uransanga. Niba ari niba baganire barangiza azi ko aho wamubwiye uriho umusanga. Uko niko kwihanganira ibikugerageza, kuko ni wawe yaze bikunze. Ye wa mugore we, niba ari nuko, niba umugabo arya cyane akabarya cyane aricyo kigeragezo ufite, teka byinshi arya nashaka bimari. Ejo nejo bundi Imana izaca inzira, akugerageresha iki niba naguca inyuma. Mubwira ati nta kibazo. Nubundi se kuva kera ko nagaza abana bagore bagira, nushaka waza nundi ukamparika nta kiri byatwara. Aho ngaho ni uzaba uri kwihanganira ibikugerageza. Barokore bene data, umuntu ngo ariyishe kwiyica. Hari isomo mfite nshaka kuzaganira namwe, ni ijambo rivangwa iby'Imana n'abantu bizasubirwamo. Hari ibintu muza mwitiranya mwebwe, hari ibintu muza mwitiranya, hari ibintu mwitiranya. Hari igihe uzanagerayo, ibyo uri kuvuga ngo urahunze ngo ukebe birangiye. Ahubwo hari igihe uzagerayo wamara no gupfa ugasanga ako wowe hano aho ugeze. Muzasome Bibiliya neza, ivuga ko ntako nabagiye mbere. Nongere mbimvushe n'abantu mu kibesha abantu, ntago umuntu apfuye agiye mu ijuru, no. Nabagiye kera bari cyategereje tukiriho. Aho bategerereje rero, hari igihe wasanga umuruhu ufite ariwo abo bafite uruhu urenze ubusize. Keretse ushatse kubisibanganya. Abapastori nabona turi kumwe, bapastori ntago ngo nabagiye kera bose bari cyadutegereje. Padiri we yabivuze neza ko hari aho bajya muri paradizo kwa buri gushya buhoro. Yego rata, tekereza nonoro, niba hano wanze umutoto ngo uri gucika ngo umuntu ukubwirana, ngo uri gucika ngo gusambana ureba, ngo uri gucika ngo ukwima ku biryo, ngo uri gucika ugutuka, wagera ugasanga uri gushya. Urumva atari uhagura uribeshe cyane. Bibiliya itubwira ijambo rikomeye, Luka 10. Luka yaratubwiye ngo, Luka ni we wabyanditse, aravanga umukungu nande na Lazaro. Lazaro yarababaye, arababarira kwisi, akaza yifuza ngo ibiva ku meza y'umukire bigwa hasi ngo abitoragure. Kandi ngo yaragiraga ibisebe ntawamusoneraga, ngo nimbwa zarigataga ibisebe bye, maze umukire ari kumureba ntamwambike, ntamugurire, ntamuvuze ibisebe, ahubwo umukire akadamarara gusa. Ariko birivuga ngo iki? Iravanga umukire yarapfuye na Lazaro arapfa. Umva uko Bibiliya ivuga, iravuga ngo Lazaro ngo aragenda ajya mu gituza cya Aburahamu. Umukire nawe atagangariye ahari ngo aratagangara ngo agira inyota ikomeye cyane, ariko ngo kwerekwa ngo agiye kwerekwa ngo abona Lazaro ari mu gituza cya Aburahamu. Uza amagambo yavuze ndagira ngo atazakubaho, nyabuna wihangane. Lazaro ngo aratuje, aranezerewe, wa mubabaro wa mbere nta kiwumva, ariko wa wundi umukire we yaragumvise umubabaro kugeza ubwo yabwiye Aburahamu, arambwira ati nyabuna Aburahamu we, mbwirira Lazaro anzanira utuzi antonyangirize ku rurimi, kuko aho ndi hano ndibabazwa cyane. Aburahamu aramubwira ati hora, ikibazo ntago twakwima amazi, ahubwo banzure mworera uri aho ngaho. Uwo mworera rero ni utuma ntava ahangaha ngo ngera aho uri, kandi nawe ntiwavanga ngo ngera ahangaha turi. Ni Imana yawushyiriweho kugira ngo atazagira uwambukiranya. None rero wabonye ibyiza ukiriho, none Lazaro nawe yabonye ibibi akiriho. Reka tuze rero, reka ruhuke.
ariko uyu mukire yavuze ijambo ryiza, aravuga ati noneho rero kubera kudamarara na bene data mfite bashobora kuba ariko bameze, naringize ngo nkubwire ngo niba kuza hano munzaniye amazi bidashoboka, mutumegi wacu asubireyo agenda burire bene data batanu. Abo ngabo baradamaraye, abo ngabo ntibazi kwihanganira ibibagerageza. Nanjye ndabona byaranduhije, uyu mukene nabonaga ari ukundusha. None rero ababurere batazaza ahangaha bihane. Abrahamu aramubwira ati niba tumvira Mose n'abahanuzi naho umuntu yazuka ntibakwihana. None narivuze ngo wowe birashoboka ko ushobora gushakisha ngo urashaka gupfa, ngo urashaka guhunga, ngo urashaka kuva mu gihugu ngo ujye mu kindi, ngo intambara uhuyemo nazo, inzara uhuyemo nazo, ibibazo uhuyemo nabyo, igifungo ugiye guhuramo nabyo, ngaho wakagendeye ku nama z'Imana ahubwo ugakora ibyawe, aho wagera ugasanga ingorane usize ahubwo izo usanze nizo ziruta. Nari nkwingize cyane ngubwira ngo ihanganira ibikugerageza, Imana ikugirire neza cyane. Tugiye mu bya Bibiliya byohe wasanga hari n'uwihangana ibimugerageza akabona ibintu byiza. Hana nawe yihangana ibimugerageza. Iyo dusomye igitabo cya mbere cya Samweli, Hana ngo yihanganiye mukeba we, ngo yamukinaga ku mubyimba ngo Hana karara atariye. Elukana umugabo akamubwira ati ngurutira abana 10 b'abahungu, ariko uyu mugore ngo akaguma kusenga Imana. Bibiliya yaranejeje cyane, ngo akajyana amaturo ishiro mu nzu y'Imana, kandi ngo umugabo akamuha imigabane 2 karenga akayijyana imbere y'Imana, maze ngo igihe kigeze kugeza igihe ngo Imana yo mu ijuru yamwibutse, imwibuka kandi bigeze kuri. Rero umutambyi nawe ngo yaramucunaguje, aramubwira ati ni uzageza hese indwo ryawe. Ngaho yakarebye ati yingumba, ngaho yakarebye ati uyu muntu utabyara abaje gutura amaganya imbere y'Uwite, ariko nawe aramucunaguza. Narimvuze ngo iki? Narimvuze ngo nawe ukishira mu muntu, sinzongera gusenga pastor aranyanga, sinzongera gusenga uriya muhanuzi aranyanga, sinzongera gusenga uyu tubana aranyanga. Uwo Hana waramucunaguza, aramubwira ngo nyabona rero mukozi w'Imana ntago ndi umugore w'ikigoryi, ahubwo uyu mwanya ubona ngesutse amaganya imbere y'Uwiteka. Imana ishimwe cyane. Narindi kubwiye ngo no mu rugo rwawe naho utuye nabo muvukana ikigeragezo ntiwagihunga, ahubwo gisaba kugira ngo ugire gute ukihanganire. Niyo mpamvu abenshi uzubona baca mu masezerano y'Imana, ngo babo baramwanze, ngo baramusuzuguye, ngo banze kumuha imigabane, ngo baze kumuha ibyo bashakaga, agiye ngo arishingiye, ngo aragiye ngo arabahunze. Oya. Narimvuze ngo kandi nawe hari n'abahanuzi nabo bataza bihanganira ibibagerageza. Hari abahanuzi babamo, ugomba kwihanganira ibikugerageza byanze bikunze, kuko niba bimeze bityo nawe mu bibana ishaka kwihangana ugomba kubamo. Nigeze mbona, niba wigeze ubona ba Eliya nabo yagize gute, yarageragejwe. Eliya reka mvuge aka kantu kamwe gusa, ahari uzagasanga iwawe. Abakozi b'Imana, Eliya ngo yaragize gute, yahawe isezerano n'Imana, iramubwira ati fata inzira, ubwo umaze kuhagarika imvura ujye ku kagezi k'Ikereti uhacungire, amazi yakaba ari azagutunga, ariko nzakuzanira umutsima. Igikona kikamuzanira umutsima, kikamuzanira iki? Umutsima. Ariko Bibiliya ivuga neza ko akagezi kageze igihe karakama neza, karakama gakamye. Eliya ngo arasenga, Eliya arashakisha, ariko ngo umwuka w'Imana uramwerekeza i Serifati. Narimvuze ngo abakozi b'Imana hari igihe kigeragezo kimugeraho ugasanga ataye umurimo, akagezi kaba kakamye, abuze amafaranga yo kwishyura inzu, abuze amafaranga yo kurihira abana, abuze amafaranga yo kubaka, abuze amafaranga yo ku business, abuze amafaranga yo kugura ibya. Umukozi w'Imana nkanje koko oya, nawe uzageragezwa, ahubwo ni wihanganira ikikugerageza. Ntibitangaje ko wasengera n'abandi, ariko nawe ntubyare ugasengera abandi bagasubizwa, we ntusubizwe. Ijambo nyamukuru rizagufasha uzarisanga kwa Zakariya. Zakariya yari umutambyi n'umugore we Elizabeti, ariko ngo basaza nta mwana bafite, ariko abantu bose barabagizeho iciro ry'imigani, kuki basengera abandi bo ntibasubizwe. Ariko nyuma bamaze kwihanganira ibibagerageza, niho ngo Imana yateguye ko bagomba kubyara uwitwa Yohana. Imana nibaho umugisha, Imana nibaho umugisha. Uyu mwanya tugiye gusoza, ngusaba ngo ushobora kuba ufite ikikugerageza, ariko tugiye kugisengera.
ndagusengera ngusabira imbaraga zo kukihanganira, sinkubwira ngo kiveho. Oya, ntabwo duhata Imana yo gukuraho ikigeragezo, Imana igikuraho igishakiye, ahubwo cyohe hagarara neza, hagarara neza. Ufite icyawe, mfite icyo, hano tukiri ku isi ntawe utakigira, ntawe utakigira we. Ubu hari ufite n'ikigeragezo cyo kubura amata. Hari igihe umuntu ati Imana nanjye we narimenyereye amata none narayabuze yo narayabuze we, nabuze wampa amata we, uwamuha akabido yakumva yishimye, ati nanjye wampa akabido arakagura kakabona. Ariko n'ufite inka, n'ufite farm nawe aragifite ikigeragezo. Niyo mpamvu wumva ariko ati nabuze ibigaburira inka zanjye, ugasanga ahubwo ari kujya kuzishyira mu bigori by'abandi, ugasanga abantu bose baramubatuye. Hari abantu bagira ikigeragezo na n'uyu munsi ntawe utakigira we. Birashoboka ko uvuga ko ufite ikigeragezo cy'uko nta mwana ufite, ariko hari n'abandi bafite ikigeragezo cyo kubura amafaranga yo kubishyurira amashuri. Wowe uri aha ngaha nibyo birashoboka. Ati Imana yanjye we wampa inzu, ifite ikigeragezo ko nta nzu ufite, ariko n'abazifite nabo bafite ikigeragezo cy'uko bafite amafaranga mu mabanki kuko n'ejo baziteze. Imana ibagirire neza. Naho arataryamye arahindagura akajya akabona niba ari rura, niba ari Rwanda Revenue iramwoherereje ngo igihe cy'imisoro, ugasanga nawe ari ibitamushika. Isi niko ifite ikigeragezo. Nawe ngo nta warize se wize nawe arimo Imana yanjye we ko yo ngiga suko biba bimeze. Wageragejwe nuko wize nyine ubura diplome, n'uwayibonye kandi nawe afite ikibazo yuko nta kazi. N'ugafite kandi nawe afite ikibazo cyuko agerageza ko umushahara utamuhagije. Niyo mpamvu no muri iki gihe cya none ijambo ry'Imana niryo rifite igisubizo. Reka dusenge, waba uhari ushaka ko Imana igira gute igukomeza mu bigeragezo waba ufite. Reka dusenge. Mana yacu, Mana nziza, Mana y'urukundo, Mana y'icyubahiro, aba bantu waremye ni wowe uzi n'iherezo ryabo, kandi dukurikije neza uko byagenze muri iyi si, guhera ku wa mbere kuri Adamu kugera ku uzaheruka Yohani yavuze, abo bose bazahura n'ibigeragezo. Niyo mpamvu Yakobo we yaramaze kubibona, aravuga ngo wahirwa uwihanganira ibimugerageza. Ibimugerageza byo biriho, mu kazi birimo, mu miryango birimo, mu matorero birimo, mu gihugu ibigeragezo birimo, ndetse no mu mahanga birimo, munsi y'ijuru hose nibyo binyanyagiye gusa. Ariko umuti ni ukubyihanganira tukazabona ikamba. Uyu mwanya rosengeye bene data bose bari mu bigeragezo, ndabasengeye kugira ngo bagirire neza. Urwanya ibibarwanya, uburane ibibaburanya. Uko bagutakira uzumvura Imana urukire kuza kubatabara. Utunganye ibidatunganye, wuzuze ibituzuye. Kandi nyakubahwa Mana yacu data wa twese, nongeye gusenga nsaba ngo Mana, buri muntu wese uhereye uyu mwanya uwumvise iri jambo cyangwa se uribonye cyangwa se uzaryumva, iri jambo rizamuhindukirire igisubizo kivuye ku Mana, kuko nta handi habonerwa igisubizo uretse kwihangana. Turagushimiye. Bana natwe muri gahunda z'uyu munsi, kandi ubane n'abantu bawe bose muri minsi ya none mu gihe gikwiriye, abakugisha inama kandi uzubaye igisubizo nyacyo, cya kindi kigukomotseho nicyo kigira gute cyomora ibikomere by'abantu baba barakomeretse. Urakoze kuko ubyumvise mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka mbanze ntange ibyigisho. Hari igihe umuntu yigisha icyigisho ugasanga bamwe bagatangaza komanteri, abandi bakatukana, abandi bakasebya, abandi bakavuga, ariko wo kuziri usebya wo kuziri gunatukana, ahubwo ndagira ngo nguhe nomero zanje, ejo nushaka uzampamagare, nibitari ibi nzabigusobanurire ko nta handi uzahungira. Nubwo waba uri mu bihugu iyo ibigeragezo naho biriho, ibigeragezo naho biriho, naho waba uri hose. Nomero zanje rero ni 0788